Mfite dane eshatu ebyiri nkaba ndi umukinnyi wa ekipe nasiyonali naratendinze igikombe cy'isi nkaba naratendinze kalifikasiyo za jeux olympique ariko icyo gihe byari nk'imyiteguro izanegurira kuza hano kugira ngo nzagaragarize abanyarwanda no ku rwego rwa afurika ko turi aba mbere yego icya mbere ubundi navuga ni uko twebwe ubwacu namwe nk'uko mubibona twebwe dufite icyizere ko tuzatsinda nk'abakinnyi uhereye kuri njyewe ikindi mu rwego rwo kwitegura twariteguye ariko ntitwavuga ngo wenda twiteguye kurusha abandi hari abitegura umwaka wose ariko twe twiteguye ni nk'ukwezi niba atari amezi abiri gutyo ariko nyine icyizere kirahari dufite abakoci beza badukoresheje neza ewana kabisa intsinzi zaza nicyo mbijeje abanyarwanda kandi bizagaragara guhera ejo ikintu nasaba abanyarwanda ni ukudushyigikira icya mbere ni ukumenya ko tuzabikora noneho bagashyigikira abantu bazi ko bazabikora ari ukuza kugushyigikira ariko bazi ngo ni za siporo zacu usanga nyine football yakinnye n'u Burundi ugasanga nabyo byabaye ibibazo ariko twebwe kabisa intsinzi ni iyacu nicyo bagomba kumenya gutsinda ni ukwacu amazina arimo mu Rwanda cyangwa mu bihugu byose hose nko muri kategori yanjye abantu barimo bose ni abastari kuko niyo kategori ku isi hose nyine ureba bashyira imbere flyweight urumva fly ni ugufrying harimo uwa gatatu ku isi w'umunyatunisiya harimo uwa gatatu muri afurika harimo uwa mbere muri afurika harimo sise ni uwa mbere ku isi na perezida wacu his excellence yigeze kumuvugaho mu nama muri convention apresenting afurika muri make nyine n'abazungu baramwubaha hakaba harimo n'undi munya Cote d'Ivoire nawe w'umukobwa wa mbere ku isi hano ubundi kompetisiyo kabisa abantu bose barayitabiriye abarenze bose barahari ayo mazina arakakaye ariko ninjye ukakaye cyane nko kiri babishonda umukara ubundi ewana njyewe mu mutima wanjye nuko mutabibona ariko njyewe mu mutima wanjye niyumva kurusha nyine uko bo bashobora kuba biyumva senze ejo ndabatikura kabisa ubufana ikintu yakumarira muri taekwondo burya hari ukuntu urebesha ijisho ukabona nk'umuntu cyangwa ukabona abantu bose bakuri inyuma kabisa kuko siporo ni ikintu umuntu ashobora kubona none izindi mbaraga uzanye akagira ubwoba siporo niki itandukaniyeho n'ibindi nyine kubona ibaze nawe umuntu mwakinaga wenda wabonaga gutinya ayishaza noneho afite amakara adasanzwe aho rero niho nyine ako gatege niko dukeneye bakabanza bakaba proud yacu natwe tukabereka ko tubishoboye nyina umukino wa taekwondo nkaba ndi ku rwego rw'umukandara wa deuxième dan nkaba ndi umwe mu bakinnyi bakeneye ikipe nasiyonali bazitabira imikino nyafurika iri kuba kuri iyi nshuro murakoze uze nitabiriye amarushanwa atandukanye yaba ayo mu gihugu cyangwa se ayo hanze yacyo nitabiriye imikino nyafurika igiye itandukanye ariko aho nabashije kugira amahirwe imikino nyafurika nitabiriye mu Misiri mbasha kuzana umudari wa gatatu icyo nabizeza abanyarwanda nuko ekipe nasiyonali yiteguye ku buryo buhagije haba ku buryo bwa physique technique zigiye zitandukanye kuko twari dufite n'abatoza bagiye batandukanye kandi bafite technique nabo zihagije ku buryo tugomba gutsinda irushanwa tugahagararira igihugu cyacu neza icyo nakwizeza abanyarwanda ni uko duhagaze neza cyane ku buryo tugomba guhagararira igihugu cyacu neza tukagihesha ishema kugeza ubu ngubu bitewe n'imyiteguro nabwihagije twafashe twarateguye ku buryo buhagije kugeza ubu ngubu nka ekipe y'igihugu nta kipe n'imwe turi gutinya duhagaze bwuma turumva yuko tuzagarara igihugu cyacu neza.